girls. Ikumva amajwi nk'ay'abantu babiri kandi muri over 20. Hi. Mumeze neza? I'm so honored to be here. I'm so blessed to be among you. Iby'agaciro cyane. Abakobwa beza, mufite ubwenge, you smart. Njyewe kuva nabaho sindaba mu biterane by'abakobwa. Twebwe iwacu i Bugande bajya babitegura ariko ugasanga it's more religious, tukagenda bakatwigisha ijambo ry'Imana just like ikindi giterane icyo ari cyo cyose, sibyo? Ariko ndakeka hano mwese muri kumva nitwa Mutoniwase Grace, ndi umukobwa w'umunyamurengekazi, ndi umuhima, niko bazabivuga mu Kinyamurenge. Ndi umuhima, ndi umwishwa w'Abasinga, mu rugo ni Bugande. Mu rugo ni Bugande. I'm a humanitarian. Ku bantu batazi what a humanitarian is, ni umuntu ukora ikintu kugira ngo sosiyete cyangwa se abandi bantu bari mu isi babe babaho neza kubwe. Ndashimira Grace. I thank her, by the way, ubu ni bwo bwa mbere bwanjye kumubona. Ndamushimira cyane. You really a smart girl, mpora mbikubwira. You really smart, kandi I know nukomeza gutya nk'uko Fanny yabivuze uzagera kure pe. Ndashimira organization yanyu. Muri abana bafite ubwenge, muri batoya cyane, ariko ubwenge bwanyu buraruta abantu babaruta, abagabo bari mu muhanda batari batekereza, abagore buzuye muri uyu muhanda w'Abanyamurenge batari batekereza ngo batwicaza nk'abakobwa babo bajye batuganiriza ibintu nk'ibi. Mufite ubwenge kabisa, mubikomeze kandi Imana izabaha umugisha. Ndashimira abakobwa bose at large. Ndi kubona the number yaje ntabwo ari bakeya, abiga n'ubundi haza uwumva afite inyota, ntimuri bakeya, turi benshi cyane. Niyo haza urabona no murongo wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu bakagarukira aho ngaho, we would be enough. Ushaka kumva arumva kandi akigira mu byo yigishijwe. Ibintu bambwiye kuvuga ngo I have 3 topics, sindi gutwara umwanya hagati minutes. Topics are iya mbere, chasing our dreams and goals. Ubwo ni goal setting, by independent. Uburyo twasetinga our goals. You have dreams, you have what ikintu ushaka kwachivinga, uburyo wakigeraho. Then ikindi cya kabiri ni early marriage, shaka uri under age, uri imyaka 18. Ikindi ni gender equality, uburinganire buramuze. Ndaza gutangizanya na gender equality. Rero ntabwo ndi buvuge nka Fanny, ndaza kwigisha. Then later you guys muraza kuntega amatwi, ugira ikibazo aza kugira araza kumbaza nyuma y'iyi session yo kwigisha, sibyo? Ubwo ifoko muntega amatwi cyane because I'm not giving anyone a chance yo kuba interacting with me. So gender equality. Gender equality ni your rights, your responsibilities, ibintu byose wumva ugomba kugeraho muri ubu buzima ubigeraho irrespective yuko you are born male or female. Impamvu nshaka kubanza nkabwiye gender equality, but I'll first talk about inequality kugira ngo tuze kumva equality. Sibyo? I think ikibazo twese dukunda guhura nacyo ni ikibazo cya inequality, kutagira uburinganire muri gender. So that's what I'm going to base on. Then I'll tell you the benefits za equality. So iki ni igihe usanga umwana w'umukobwa cyangwa umugore hari ibintu bimwe adashobora kugeraho kubera ko yavutse ari umugore. Then ibi ngibi gender equality abagabo benshi bakunda kuvuga ngo tuba dushaka kwigereranya nkabo, and yet it's not. Ntabwo tuba dushaka kwigereranya nabo, turabizi ko tutari abahungu, turabizi ko turi abagore. So ngomba kuba favored in my own rights, nkaba favored mu byo ngomba kugeraho. Nawe nk'umuhungu ukaba favored in your own rights n'ibyo ugomba kugeraho, sibyo? Again, ngiye kubahereza some of the research that I did. 15 million under 18 years bajya baba married, bagifite imyaka 18, either babikeneye. Of course iyo abenshi
ababyeyi babo barabagurisha, they just give them away. Ugasanga bagupulaningiye umugabo, they tell you bakuboneye umugabo so and so, so you're getting married to me. Urabyumva? 4 or 5 victims of human trafficking n'abakobwa. Human trafficking murabizi ni abakobwa benshi bagurishwa, cyane cyane Uganda bikunda kubaho, bajya baza bakavuga ngo dufite utuzi muri Dubai, muri Qatar, barangiza bagafata abana b'abakobwa bakabatwara bagahita bagiye kubaha utuzi two kuzajya bakora wenda ama office iki, and then when they get there ugasanga abana batwaye bagiye kubagira abagore babo, sometimes bakabica ntibabe bagaruka iwabo again. Muri Saudi Arabia abagore benshi cyane ntabwo bashobora gutwara imodoka, just iyo ni research nakoze, most of them ntabwo bemerewe gutwara imodoka or even gukora utuzi dushobora kubahuza n'abagabo, ugasanga they are stopping them. Urumva niba bakubuza kugira icyo bakora kumwe n'umugabo kandi nta kintu na kimwe bakora muri iyi si ngo reke guhura n'abagabo. So meaning abagore ari 7%, 33% n'abagore muri Saudi Arabia bari unemployed, nta tuzi bafite, and 7% of them bari employed. For them they're free to do anything upon them. Hanyuma 33 that allow husbands to prevent their wives from working. Ibihugu 18 legally urumva ni ibintu byemewe n'amategeko, bemerewe kubuza abagore babo kujya gukora. 18 countries in the world ntabwo bemerera, baramubwira ngo ntabwo uzajya ukora, n'igihe uzajya ukora, you have to stay home. Twebwe uvuga ibyo bintu birahari, ugasanga when you get married umugande arakubwira ati ntabwo uzajya ukora, kuko Ugandans ni abantu bakunda abagore, Abanyakenya Ugandans bakunda abagore. So buri mugabo wese aba yumva uko abona umugore wumva akamwifuza, ari nako n'umugore we najya out hariya akajya gukora, ariko bazifuza umugore wiwe. Kubera iyo mpamvu agahita stopinga umugore kuba yagira icyo akora, of course ugasanga you're so dependent ku mugabo mu bandi. Countries lack equal inheritance rights. Hari yabivuzeho, ariko yabivuzeho in form of violence. Ibihugu 39 urabona we iyo ababyeyi bacu bapfuye abakobwa benshi nta murage bahabwa, ibyo murabizi, Abanyamulenge tutari ibyo murabizi, ndakeka benshi muri mubizi. 99 countries lack laws for the protection of women from domestic violence. Violence y'abagore iriya fani yari baravugaho, physical violence. Ugasanga umugore abanye n'umugabo aramukubita, cyangwa se hanze biroroshye umwana wawe uzumutunganya wabyaye mu nda yawe wamutonganya, abazungu bakazaga gushaka umutungo bakagutwara yaguhamagariye polisi. Ariko twebwe ubana n'umubyeyi wawe, ababyeyi bakunda gutukana, noneho Abanyamulenge genda bagakubitwa n'imisore, genda ukagwiguye we and I don't know yuko ibyo bintu bajya badutuka bitugeraho ububasha. Iyo umwana ukuze bagutuka ntacyo uzigezaho, uribwa kuriki utwarika gutyo, ubundi njya mbona uzaba ari ndaya. Ababyeyi benshi barabivuga, noneho ugahita ukura with that spirit, ukumva ko you're so inferior, akenshi nzageraho mu buzima iteka ryose wabonaga opportunity ugasanga ntubishyizemo imbaraga, you just there, ntacyo na kimwe wumva ushobora kugira, because amagambo y'umubyeyi yagiye akuremamo ever since waya, murabyumva. Hanyuma genital mutilation, murayizi FGM, genital mutilation. Genital mutilation, I think mwese ntacyo bitangiwe, ama scientist nta soni ngira zo kuvuga ibintu mbazina, nange ntari icyo kubatwara, sibyo? Genital mutilation muzi ku gitsina cy'abakobwa harimo akantu bita clitoris. Clitoris murayizi? Clitoris murayizi? Harimo abana batabagejeje imyaka 18 ushaka hejuru ndende, abantu wenda mutakazi bakiri kwiga, mwese ndabifuriza kuziga biology, by the way, izabafasha kwimenya wese guhera ku mutwe kugera ku birenge, mu nda hose wimenya. Fata clitoris. Clitoris ni ka kantu gatuma ufunctioninga nk'umugore, gatuma wumva ushaka umugabo niyo waba uri married, even nawe ukiri umukobwa. Noneho Abanyafurika bamwe n'Uganda baracyabikora, bajya bagenda bakagafata
agaca, mbese ni circumcision y'abakobwa. Noneho ugasanga agaciye umwana akiri muto nta bushake yabigizemo, arakuze asanze bimubangamiye. Urumva nta kuntu uzabana n'umugabo wawe utamushimisha. Niyo mpamvu abanyafurika ba kera wajya gusanga afite umugore wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu, umwe atamushimishije ijoro, igitondo akazukira ku wundi. Murabyumva? FGM rero iracyakorwa muri Afurika, rero no mu bihugu byo hanze, ariko twebwe hano muri Afurika iracyareka wowe nk'umuntu ukayikorera ubishaka warakuze, ariko atari out of your willing. Ntabwo ari byiza muri bariza mwebwe, ntabwo ari byiza pe. Ubwo umuntu ushaka kuba afite ikibazo muri ibi byose, cyangwa n'ijambo nakoresheje atumvishije, njyewe munsubirishemo nta kibazo. Sindi kuvuga vuba vuba se, nizo kuvuga ko vuba nagerageje kugira ngo mvuge gahoro muze kunyumva, ariko I'm a speedy person, ndavuga vuba vuba cyane. Koze design quality ni iki gitera uku kutaringanira kw'abahungu n'abakobwa muri society. Religious matters. Ugasanga amadini yo religious twebwe nka idini, ni nka culture, ugasanga they prefer kuba, ugasanga umugabo yabyaye abana b'abakobwa nka 12, ariko ugasanga famiye izimubwira muti wabyaye, bigatuma noneho uvuga ati n'umugore wanje mfite ashaka ko atazabyara abakobwa, naje gushaka noneho uwundi mugore uzakora, ashaka atazabyara abahungu, naje gushaka undi mugore uzambyarira iki abahungu. Kandi ugasanga aramutse abyara abana 12 b'abahungu, atazigera aje gushaka undi mugore bamubyarira abakobwa, nuko atazabyara abakobwa. So icyo ni ikintu kibi cyane gituma abakobwa twumva ko nta kintu tumaze muri iyi sosiyete kubera culture tubayemo, and of which is totally bad. Buri mwana wese ni nk'uwundi, sibyo? Ugasanga bavuga yuko twebwe abakobwa turi so weak than boys. Njyewe nzasobanura mu kanisa, kandi sinzasobanura ko mbishoboye kurusha abandi. Mbikora kugira ngo n'undi muhungu wese uzabikora ntazigera nshishamo ijisho ngo n'ukundi umukobwa nabikora. I remember when I began muri church twari turi babiri dusobanura, bakaza bampamunipa nsobanura umuhagarikizi cyangwa mu gihe ataje akareba nsobanura, iyo gasobanura uvuga bituma noneho nkabira nkavuga isi uhaye, kandi twese mbona nta cyadusha kirenze, nyine bikanshaka. And then ndangije turivuganira njyewe nawe mbimubazaho, arangije arambwira ati rero ukuntu bizajya bigenda, twebwe interpreters twebwe mwikaniza turakora timetable, uzadusobanura kuri Gicumweru wenyine, nanjye nsobanure muri Gicumweru nje, kugira ngo twese tube balance. That's an easy example nshobora kubahereza, ariko murabizi ko biri so common. Hari igihe baza batanga amatangazo y'akazi bagashiraho amabwiriza, then ugasanga utuzi tumwe umugore ashobora gukora badushizeho abagabo for men. Ikindi, an equal pay for equal. Since n'ibyo kintu muri kubyumva, an equal pay for equal. Hari hano sinzi niba nigeze kubivugamo hano muri research nakoze, ugasanga twembi we are both maybe bivuge gute dukora akazi kamwe, ariko ugasanga umugabo ari paid highly, njyewe hari ukuntu bajya banyishyura amafaranga ari hasi ukuntu, kubera ko ndi umugore. Ako ntabwo bikiri common muri iyi myaka, it was common some days back, ariko maybe biracyahari. Hanyuma I'll give you examples of inequality, some of the inequalities duhura nazo nk'abakobwa. Harimo education, ugasanga ababyeyi bamwe i Bugande biracyahaba, sinzi niba hano abantu bakigendera kuri culture nk'i Bugande biracyahaba. Ugasanga ufite abana b'abahungu 5, ufite abakobwa 4, ariko hari abantu bita abakonye, murabizi mu Rwanda barabazi, noneho twebwe iwacu babita abahima, ariko ntabwo ari bene wacu, ntabwo ari abahima bene wacu, ni abahima b'abakonyine b'i Bugande. So abo bakonyine azavuga ati nje ndagurisha inka yanjye, nohereza umwana w'umukobwa ku ishuri, azageza hiki ku mahanga mu rugo bazaza bagutwariwe n'abandi n'izindi, agafata abana be b'abahungu akaba yakwishyura inka zingana gute na gute, akamujyana ku ishuri akajya kwiga, umwana w'umukobwa agasigara mu rugo. Iyo niyo inequality ya mbere mbi dufite abanyafurika ndetse n'abanyamurenge. Biracabaho nari nzi ko it used to be kera, nka sokuru wanjye papa niwe mukuru yarabanje aramwigisha, abandi bakicara
kandi ukakwigirwa n'abakobwa, abandi baricara ngo bamare kurangiza ageze mu wa gatandatu babona gutangira bose kwiga. Ubwo bari barize barageze muri segonderi, ngo bagere muri segonderi barabanza barareka, bamare kureka papa arabanza ariga ngo bamare kwiga babone kurangiza bose bakaba babura kuja muri segonderi b'abakobwa. Urumva ntibigeze barangiza, arabashatswe batarangije kubera kwiga bakuze. Ikindi economic independence, ugasanga nyine that salary nababwiraga dufite wages ntoya kubera utuzi tubona two hasi, kubera ko niba abaparliamentarians muri iyi si turi bakeya, what about other jobs, naho turi bakeya cyane. Abaganga b'abagore ni bake cyane, baruzuye gutya, lawyers ni bakeya cyane, ariko lawyers b'abagabo baruzuye gutya. So nacyo ni ikibazo. Illiteracy, kubera ko twiga tukaba abagore batize, ugasanga n'ubundi nawe uko nyoko yazaga kwigisha ntibazakubeshye ngo nugera mu rugo rwawe ukuntu mama niba utarize basiga ube wabana n'abandi bantu, umenye uburyo abandi bantu bajya bitwara, ni mu nzu ya mama wawe gusa. Numara kuva mu nzu ya nyoko ukaja gushaka wa kundi nyoko yazaga gutwara, niko nawe uzaza ubwira abana bawe. Nta kintu keretse n'ubura n'umugabo akakwigisha ugahinduka, na Kristo nawe akabimufasha. Ariko atari ibyo ngibyo, bakundi atakakubwira ati ukitwa n'iminsi we wagira gute yakurakaje, uzazibwira abana bawe. So literacy nayo ni ikibazo. Human trafficking, mwumvishije yuko abantu benshi bagurishwa ari abakobwa, cyane cyane twebwe Uganda mwumvishije ko biri so common muri biriya bihugu by'Abarabu. Women leadership position in government, nabyo nari nabivuzeho, kuriya kuba mufite utuzi turenze muri government batangiye kubyimprove ubu nyine, ariko level biriho. Niba abagabo baba employed muri government 70%, natwe tugomba kuba dufite 70%, kuko primaire bagiyeho niyo nigiyeho, secondary bigiyeho niyo nigiyeho, na university yewe twicaye hamwe hano bamuhaye coursework irenze yanjye twebwe twakoze, ariko ugasanga basindigiye no kuri university nziza kuyiwe, ariko ugasanga nibo ahawe utuzi cyane kurusha twebwe. Ni bibi cyane. Child marriage is, ugasanga mwanya murengera cyane ngiye kuvuga benefits noneho za equality. Benefit nubwo they think n'abagore twenyine tubibenefitiraho, ariko ni abantu bose, aba bagabo yaba abagore. None se niba ushatse ndi umugore wawe ukanyicaza mu rugo, tuzaruka wenyine? Uzaza ugenda uri gucuruza protector wenyine, uzane kawunga wishyurire, ukora ibintu byose wenyine, ariko nunyemerera nkajya njya gukora muri kinyozi cyangwa se ukaba wamfunguriza akaduka k'inyanya na za mboga nyabona abacuruzi n'ahaziguka mu imboga nyinshi cyane, at least nzajya mbona ay'imboga, mbone n'ay'umuriro kwishyura n'ay'amazi, nawe urwane n'akawunga urwane n'inzu, tube tugabanya imirimo, urumva ko twembi bitubenefiting. Ikindi kintu be preventing violence against women. Equality igabanya ihohoterwa ry'abagore. Uzi ukubita umugore mu Rwanda akarara yageze kuri polisi bakagufunga bakagutandukanya nawe, kandi ukajya utanga indezo y'abana. Waba uyifite, waba ukora muri leta, uzuje kubona amafaranga kandi bamaze gukataho ay'abana bawe kubarera, kubigisha no kubatunga mu rugo. So iyo habashyizeho laws protecting abagore, ubwo niyo equality turimo turavuga, bidufasha kugabanya violence mu bagore. Ikindi bituma umugore n'umugabo babana, cyangwa se umukobwa n'umuhungu baba iwabo n'undi iwabo, batekinga part in decision making. Kuko niba mama wanjye avuze cyangwa se papa akavuga ati umwana wanjye yagejeje imyaka yo gukorerwa, yagejeje imyaka yo gukatwa ya clitoris ya FGM, narangiza nkamubwira ati rero papa njyewe ntayo mu nkata. Urumva iyo hari that power yo kuba wakora decision mu buzima bwawe, baguhereza that right, nyine biguprotectinga from all those. Niyo equality turimo turavuga, bituma buri wese ashobora kwifatira imyanzuro imufasha mu buzima bwiwe. Ikindi bituma tugabanya poverty murayumva, ubukene. Niba nkora nawe ukora,
urugo rwacu at least tuzaba turi kubalansinga twemeye ibyo nahera mvuga ndi kubahereza nka example nta muntu uzaba uri kurusha undi mu mikorere bituma iyo hariho equality kuva ko wowe n'umuhungu icyo yakora nanjye nagikora niba ushobora gusimbuka akavana akagera hariya kandi ushobora gusimbuka akava njyewe nkiri umwana niga muri primaire nigiye Uganda guhera mu wa kabiri primaire ndarangiza P7 n'indi myaka so twajyaga dukora sports njyewe ntabwo nari nzi gukina vore ntabwo nari nzi gukina netball ibyo ntabwo byajyaga bintwara umwanya hanyuma football sinari nzi nyine ntanganaga gutya ntabwo nashaka gukina football n'abana b'abagande bariye bumukubita bakava mu kibuga napfuye so ikintu cyonyine nari nishoboye kwari ukwiruka twazaga twiruka ku ishuri ntabwo mujya mubigira athletics ku ishuri so I used to run apana bino zahanga I used to run muri class yacu mu kigo cyacu twajyaga tuvamo turi nk'abakobwa nka batatu abandi bose ari abahungu I used to run like tukajya ku racing ariko nyine ntabwo nigeze ngera kuri finale nazanye ngarukira hagati ngahura n'ababyigiye birukansa mu misozi so bituma wumva yuko ufite confidence ukumva wahaguruka ukagira icyo uvuga kuko uzi yuko if a man can stand up and do this I can also do this hari umupasiteri w'umugande rimwe hari twari turimo turajyana arangije arambaza ngo praise kubera iki abagore b'abanyamurenge bo batari bagera kuri level yo guhaguruka ngo babe wenda batangira kuba abapasiteri bakomeye mu isi urabona mu Rwanda bamaze guhaguruka I normally see like 2 or 3 women bajya babwiriza kandi bafite confidence kandi bafite amagambo meza y'Imana arangije arambaza kubera iki mwebwe mu banyamurenge batari baho Ashidamwe twebwe n'umuco turacagenda kuri rya jambo ryo muri Bibiliya riza rivuga ngo umugore ntakwiriye kuvuga amateraniro agomba kuza yifuza agatambaro yamara akicara agaceceka akumva ibyo abagabo bavuga yamara agasohoka agataha ntabwo nize teori singiye no kubikritika kuvuga ngo wenda umugore ageze mu ikanisa azagire gute but I think we should do that kuko twese twigereyeyo Yesu yarapfuye wa mwenda ari ukingirije n'ibitabo ubwo niba umugabo ushobora guhaguruka akabwiriza amakuru ya Yesu niba nanjye nyazi ko ari ikintu ushobora guhaguruka mu nkora iki nyabwiriza abantu babe bajya mu ishuri y'ubwenge kandi noneho iyo umugore yabwirije umugore mugenzi we akenshi azakeza ariko iyo umugabo ashaka akambwiriza azavuga ati you don't know what I'm passing through niyo mpamvu uri kumbwira gutyo you don't know my situation ariko umugore abazi what you pass through akakubwira from experience so to be building a confidence muri twebwe sibyo so naho ngaho gender equality irangiriye n'abatimbiye have enjoyed it thank you hanyuma tugiye kuri early marriage ishakwa tukiri abana sibabwiye ngo muzabe ibishinge baho